Transfer ngo zimeze zite? Rero muri Rayon baracyategereje umuzamu, ntabwo arahagera. Umuzamu kandi bararangije. Nyine bararangizanyije. Ntabwo aragera hano mu Rwanda. Akanyenyeri se kamwe kumwataka, bya bindi by'umwataka wavugwaga, ntiyamaze kuza? Dumbya ntiyaje? Ahubwo ejo ntabwo twamubaze muri ba bandi 14? Oh yes. Ntabwo twamubazemo Dumbya. Ubwo bakaba kenze se. Bakaba Tarani zikaba ziragiye. Tarani zahita zigenda da. Tarani mwaferwa. Mwa Ferwafa zaba zigiye. Ferwafa, ndifuza ko uzashyiraho eshanu. Amakuru aravuga ko ubwatsi uwitwa bwiza. Kitoko Rikawu Faustin, ngo Rayon Sport yamwihoreye cyane, ngo ibintu byo kwaka itike yamubwiye ati ariko ubundi Aya nibamuha itike. Iyo miteto- Ni uko nguko bitangira, ukamwima itike kugira ngo azahembwe neza, ahembwa niba ari 1000 cy'ubuntu bumuha, ukazamuha 20 na zingahe nk'izo bahaye Dafi. None se Yakureze. si yari muri contrat muri saison? Nyine naze bamuhembe yicaye na nk'abandi. Naze Nka bamuhembe. musore? Cyane, ba musore pese. Bishyura Ntibahemba. indege azi. Bishyura indege aze mu kazi atabarega. Oya, none se itike ntabwo ari itegeko reka? Ni itike niba biri mu mategeko. Ntayo, nta niba biri birimo. mu masezerano. Nta birimo. Niba nta birimo, nafate bisi. Nafata yihuse aze Kivu Beriti. Cyane. Afate Kivu Beriti. Cyane rwose. Agera i Nyarugenge vuba vuba kuko Yihuta aze mu biracyakomeye kazi. cyane. Ahubwo yataye akazi. Ariko izi za Rayon nanjye nazitinye cyane. Uraza no kuba rurerure yaraca muri Tanzania. Irareba. Ariko se ntahembwa? Irareba ikavuga iti none ntitugukeneye. Yakoresheje Nushaka ntuze. indege si amadolari Ariko 200. Aho niho utinyira nyine. Bamaze kumukubita iketi we ngo wataye akazi, abandi bamaze hafi ibyumweru 2 bakora bagatangira. bakora akazi. Niba mu masezerano nta tike irimo, afite ibibazo bikomeye cyane. Ugasanga itike bayohereje nk'umuntu bakeneye, uwo badakeneye baramuretse. None mbese nibayaye usanga akayirya. No, he cyane. Yewe n'ubusanga yarayiriye. Ariko nka Kitoko bakavuga bati we n'ubundi nta Oya, ubundi bo bakwifuza uranaza kumva- tujye tunegosiya ko wasohoka, nta Cyane. mpamvu rero kugera i Nyarugenge. Ariko uva ibyo bintu kwezi. Iyo mibare Iyo mibare rero ibirimo. Ati waba utworohereje. Ni cyane. Ubwo rero niwe utarahagera. Wabonye Ariko ejo wa APR ari kumwe na Bono. Sirwane. Cyane. Ku myaka ya 28, ninde mukuru muri aba? Bono afite We ninde 33. mukuru? We ninde mukuru muri abo? Bono afite 30. Nyine we ninde Bono mukuru afite muri abo? 34, uyu nguyu afite 28. 35 arayuzuza mu kwa Itatu kangahe? Ndi kubona n'itanu. Bona ari mukuru cyane. Oya, Nanjye Bono- Bono niwe mukuru. Bono ni mukuru, ni mukuru. Aya ntabwo ari. Si urwo ruhara rwa Ntabwo ari- Sirwane ruremera Bono. Ruriya ruhara wewe urabona. Agahanga, inyama zasohotse, imitsi yasohotse, ariko ni umwana. Afurika. 28. Afurika yacu. 28 yayujuje ejo bundi umusibe. 28. Ejo bundi. Yayujuje nuvange ejo yari yakoze anniversaire. Ejo yari Uvuga ngo ndamuruta. Ye nuburango yari muri, oya, ntabwo muruta wowe. Sirwane. Ndamuruta. Ariko imyaka y'abantu Ni umwana, ni umwana. Ya baby face. Karishari, se, Agasatsi Karishari. karacyatembitse oto, ntabwo ari ngombwa buraka kugira ngo bigaragare. Twigendere. Hanyuma bayita Rayon Sport irakomeza gukora imyitozo za Shyorongi, ariko Muderi Akibari yamaze kuhagera, anakoreye n'imyitozo ku ruhande, ibintu bimeze neza cyane. Amagaju ejo twari twabigarutseho, witwa Jordan Ndimbumba na Samson Ayirara, ariko banongereyemo n'izindi ntwaro zigeze kuri eshatu. Perezida noneho ndaza kumuvugisha neza Mathieu, amashyi menshi kabisa. Uyu munsi nakubonye, ndavuga ni noneho Amagaju ndayemeye cyane. Abakinnyi bageze kuri batandatu imaze kongeramo, ariko hari uwo bakuye muri Abo bose garage mete. Ziracyari zirindwi. Burundi. Ziracyari zirindwi. Niba ari garage ye. None se Sport Express. itari Payroll zirindwi. iracyari zirindwi. Itari zirindwi se, bariya bahembwa angahe? Aba ari iry'itanu. Ni se Desa. Oya, ni wenda babariye turasa, ni bangahe se? Tarani. Si babiri? Oya, si babiri bavuye muri abandi, ni se ubwo bariya ni bahembwa turasa, abandi bari ijana ijana. Aba ari 100 cyangwa iry'itanu. Igitanu bari umukinnyi ukomeye. Nabwo kuko essence yazamutse nyine, iry'itanu. Aho yabari. Bayita Amagaju sha. Magaje abazi ibyo arimo. Ubwo rero tuva muri futu basketball gato, nuko Poyo na Ntore Habimana bababariwe akira. Bagombaga kubabarirwa. Bababariwe. Federasiyo yari yahubutse ikora Ariko hari amakosa. umuntu wari uvuze ko iyi federasiyo rero bagiye kuyitungamo itoroshi bare. Inde rero? Kubera iza affaire za Ntore. Wowe Itonde, inde wowe uwo muntu yavuze ngo iki? Yaravuze. Inde rero? Njyewe umuntu si ntabwo ari ibintu bidafite nakabaye fact. kumenya ngo abandi ninde mbere y'ibyo yavuze. Oya, njyewe reka mbikubwire kuko nanjye ayo makuru ndabizi ko uyafite. Yawe ngo iyi case ya Ntore Habimana n'umuntu bitwa Mpoyo Akeri igiye gutuma umuntu bita Mugwiza yongera gushyira ibirenge hasi, kuko uyu mwaka yarabivuze n'ako kanya sur place bikiba itangazo rigisohoka, ati uyu mwaka hano abahungu bawe ntabwo bazawumara igihe kinini, bazamara bazakimara barimo baranegosiya uburyo bababarirwa nawe akubita ibipfukamye hasi. Kandi Ibyo uyu munsi nyuma y'imbabazi bahawe mise mbona ko Akira Ibyo ni ibyawe. Ehehe. Imanda itaha ko bishobora kuzagorana. Federasiyo ya basket ya hano mu Rwanda. Ferwaba. Iyo bita federasiyo ya Manda basket itaha ko hano mu Rwanda. bizagorana. Ariko Akira Federasiyo y'umukino witwa basket hano mu Rwanda muyurire. Kandi twarayiretse nyine. Iyi baruwa mbonye, simbonye APR ariyo yatanze ibaruwa yo gusaba imbabazi. Ni APR agiye gusaba imbabazi. Ni ukuvuga ngo abakinnyi bakoze amakosa, APR igiye gusaba imbabazi. None ibyo shambi Bikomeye cyane. Mwagiye mubireka ibyo bintu bya basket, mujye mubireka. Ati Basket iyobowe consideration neza. of the letters of apology. Basket iyobowe neza. Ariko Baratsindwa ni abakinnyi banditse, APR ya submit. Yego nyine, oya, ni inama yahuje APR na Na federasiyo. Bakoranye inama. Ibyo mujye mubireka. Aya shava. Inyuma y'amarido ibintu Urabona ko barabireka. hari ibyashyizwe ku Ibyo murongo. Inyuma y'amarido ko hari Bigendera ibindi. hari ibyashyizwe ku murongo. Nta marido ntacyo nayo. bitwaye. Hari ibyashyizwe ku murongo. Ikipe y'igihugu uyifashe ukayishyira muri shampiyona ntishobora no gukina, ntishobora no kuza muri playoffs. Ntiyanazamo. Ikipe y'igihugu y'u Rwanda irajya muri shampiyona nta n'umukinnyi upima metero 2 ijyanye n'Abanyarwanda ukuntu bareshya. Oya, ejo bundi bagiye bararya bari muri Kado Didier niwe wagiye kubakinira nuza World Cup World Cup qualifiers. qualifiers. Kado Didier Bakubiswe Erega recto. niwe wagiye ari umupivo. N'ubushize bari Iyo kumwe na kipe nta muntu Shefu ushobora kuza ngo ayivuge, mwagiye mwiceceka. Bagarutse Tubyihorere. bakubiswe. None se wayivuze? Inkuba. None se ndayivuze arezituzi uko byarangiye? Hari match nimwe uzi uko Yakubiswe yarangiye? umuba. Hari match nimwe uzi uko yarangiye? Kigeli, mwakoze cyane, mumbabarire. Twigende. Mwakoze. Tutaneza ibibazo. Sports, sports, and more sports. The latest.